uwitwa Kayishema Filigence uyu numwe muri nimero za mbere zateguye genocide yakorewe abatutsi. Ubu rero tugiye kugaruka ku magambo ya mbere yavuze amaze gufatwa n'uwatanze amakuru ku bapolisi uko byagenze Kayishema atabwa muri yombi. Itabwa muri yombi rya Filigence Kayishema niyo nkuru ikomeje kandi ikomeye iri kuvugwa ku isi magingo ya ahanini bishingiye ku kuba hashize imyaka irenga 20 uyu mugabo yihisha ubutabera. Ifatwa rye ryakozwe nyuma y'iperereza rikomeye ryakozwe n'inzego z'ubutasi zimusanze aho yari mu kazi i Cape Town ku mugoroba wo kuwa gatatu, agatungurwa no kwisanga akikijwe n'abapolisi. Aho bamusanze abantu bo muri ako gace bamuzi nka Donatien Nibasumba ndetse bamufataga nk'umuntu mwiza kuko ngo hari umugore yigeze gutabara. Akimara gufatwa, abantu babiri bari mu itsinda ry'urukiko mpanabyaha rwashyireho u Rwanda rishinzwe gukurikirana abakekwaho uruhare muri genocide bakihishahisha bahise bamwegera bamusobanurira ibyo aregwa. Ariko muri icyo gihe cyose ntibamwitaga Nibasumba, bamuhamagaye mu izina rye bati Filigence Kayishema, bamusobanurira uruhare rwe mu bwicanyi bwakorewe abatutsi Inyange. Yarebaga nk'umuntu wacitse intege ndetse ahakana ko yitwa Kayishema. Aho yakuraga yari umuntu wizerwa cyane ngo kuko ngo akazi k'uburinzi yakoraga mu gace k'abahinzi bo muri PR yagakuraga neza. Icyo kizere cyashingiraga ku kuba ngo hari umugore wo muri ako gace yigeze kurokora akamukiza abantu bari bagiye kumugirira nabi. Kevin Huggs na Ewan Brownie, umwe ni umunyamerika undi ni umwongereza, itsinda ryamuhize bukware kugeza afashwe. Yababwiye ko nta cyongereza azi, aratsemba yanga kuvuga burundu. Ubwo bakomeza kumuhata ibibazo yigeze aho arabasubiza ati ntabwo ndi Filigence Kayishema, Imana izambera umucamanza. Kuri uwo mugoroba hise ajyanwa kuri sitasiyo ya polisi mu mujyi wa Cape Town, ari nabwo yabwiye abapolisi amagambo ya mbere ku ifatwa rye ati nari maze igihe ntegereje kuzatabwa muri yombi. Umwe mu bayobozi bagize uruhare mu ifatwa rye yatangaje ko uyu mugabo amaze gufatwa yayobewe ibimubayeho kuko ngo atiyumvishaga ko nubwo yafatwa yasangwa aho akorera uburinzi mu mirima y'imizabibu. Ati niyumvishaga ko bishoboka kandi ko twamufashe byihuse cyane. Yatunguwe no kwisanga afashwe ari mu gace akoreramo azengurutswe na polisi ya Afrika y'Epfo. Yari yambaye ingofero zihisha isura hamwe n'amakoti arinda ko umuntu ashobora kwinjirwa n'amasasu. Kayishema yari umujandarume muri komini ya Kivumu ndetse yari no muri komite y'abayobozi bo muri ako gace hamwe n'abandi barimo Padiri Athanase Seromba bagize uruhare mu kwica Abatutsi. Yaje guhungira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ahava yerekeza muri Tanzania, aho yahinduye amazina akiyita Umurundi mbere yo kwerekeza muri Swatini yahoze yitwa Swaziland. Nyuma akomereza muri Afurika y'Epfo mu 1999 muri izo nzira zose yakoreshaga imyirondoro itari y'ukuri. Yashinjwaga n'abantu be bo hafi mu muryango hamwe n'abandi Banyarwanda bakekwaho genocide yakorewe Abatutsi. Kayishema yakiriye ubuhungiro muri Afurika y'Epfo mu mazina ya Donatien Nibasumba. Ibikorwa byo kumufata byari birangajwe imbere n'umushinjacyaha mukuru wa RMCT Serge Pramitezi. Itsinda ryo kumuta muri yombi ryari ririmo Hugezi na Brownie ryakoraga iperereza amanywa nijoro. Umwe mu bakoraga iperereza yagize ati byasabye gutangirira ku busa, nta kintu na kimwe twakekaga, twatangiye ibintu byose bundi bushya. Dukora iperereza duhereye igihe Kayishema yakoreye ibyaha mu 1994 muri Mata. Yakomeje agira ati twaranarenze tugera mu gihe cy'ubuto bwe avuka bituyobora ko kumenya ibintu byose twamenya kuri we. Ibintu byaje guhindura isura mu mwaka umwe ushize ubwo Afurika y'Epfo yahinduraga uburyo bukoreshwa mu bufatanye bugamije gukurikirana abakekwaho ibyaha, ari nabwo byaje kumenyekana ko Kayishema yaba yihishe muri icyo gihugu. Amavugurura yakozwe na Minisitiri w'Umutekano Aaron Motsoaledi yatumye polisi ya Afurika y'Epfo ishyiraho itsinda ryo gukurikirana abakekwaho genocide. Ibintu byahise bihinduka n'ibyatangajwe n'umwe mu bakozi mu biro by'ubushinjacyaha. Yakomeje agira ati twakuraga ubutaruhuka hamwe n'iryo tsinda, ntabwo nari narigeze mbona iyi mikoranire ku rwego rw'igihugu. Twashoboraga kubahamagara igihe icyo ari cyo cyose, umunsi wari wo wose. Ibikorwa byo guhiga Kayishema byari bimeze nko kuzungura amashami y'igiti kuko ngo byasabye kugera ku bantu bose bo mu muryango we
n'abandi bafitanye isano. Kwa gatatu, ubwo buryo bwatanze umusaruro umwe mu bantu bamuzi yatewe ubwoba kwa gomba gukurwa ku butaka bwa Afrika y'Epfo ahabwa amasaha yo kuba yahinduye intekerezo akemera gukorana n'itsinda ryamuhigaga. Ibyo nibyo byaganishije ku iperereza ryatumye haboneka inyandiko z'ibyangombwa bigaragaza umuntu wihimbye izina rya Nibasumba. Umuseso wa kare izuba ritangiye kurasa, abapolisi bo muri Afrika y'Epfo hamwe n'itsinda ryari rishinzwe kumushakisha bahuriye mu gace ka PR. Polisi yo muri Afrika y'Epfo yavuze ko uyu mugabo w'imyaka 61 yafashwe ari mu kazi aho yacungaga ibikorwa by'ubuhinzi bw'imizabibu. Kayishema afungiwe muri gereza ya Plosmul mu mujyi wa Cape Town aho ategereje icyemezo cyo kumwohereza mu Rwanda. Yinjiye mu rukiko yambaye ikote ry'imbeho ry'ubururu, ipantaro y'umukara, inkweto z'umukara n'amataratara. Yagaragaraga nk'umuntu wari usanzwe ubayeho neza kuko yarafite isuku ku mubiri kandi yiyogoshesheje neza. Yarafite igitabo cyanditseho amagambo Jesus First, Yezu mbere ya byose. Abanyamakuru bamubajije niba hari ijambo afite yabwira abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu gusubiza yagize ati, niki navuga, tubabajwe n'ibyabaye. Niyo magambo yavuze ubwo yasohokaga mu rukiko rw'i Cape Town. Yongeyeho ati, byari mu gihe cy'intambara, ntacyo nari nshinzwe. Kayishema yageze mu rukiko acungiwe umutekano ku buryo bukomeye ndetse yararinzwe n'abapolisi bambaye imyenda ihisha amasura yabo, bafite imbunda ndetse banambaye amakoti atamenwa n'amasasu. Iburanisha rye ntiryamaze umwanya. Yavuze ko yiteguye kuburana mu Cyongereza ko adakeneye umusemuzi. Yahakanye uruhare ashinjwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Umucamanza yavuze ko iburanisha rye rizasubukurwa ku itariki 2 Kamena kugira ngo haboneke umwanya uhagije wo gukora iperereza ku byahashinjwa. Kayishema yakomeje gukoresha amayeri atandukanye ubwo yavaga mu Rwanda yiserekeza mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse akomereza mu bihugu bitandukanye aho yagendaga yita amazina atandukanye kugira ngo akomeze ahunga ubutabera. Amakuru akomeza kuvuga ko nyuma yo gutabwa muri yombi uyu Kayishema benshi bakomeje kugaragaza ko ubushinjacyaha hirya no hino ku isi bukomeje gukora akazi kabwo ndetse na Leta y'u Rwanda yakomeje kugaragaza ko nubwo imyaka yatinze ariko abangaba bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi bakomeje gukurikiranwa aho baba bari hose kandi bikomeza gutanga ubutabera ku barokotse Jenoside ndetse kandi bikagaragaza ko nta n'umwe wo kwihanganirwa. Uyu Kayishema nawe yari mu bantu bashyizwe ku rutonde kandi bashyirirwaho n'amafaranga agera kuri miliyoni 5 z'amadolari y'Amerika kugira ngo uzamufata azabimenyeshe buri wese maze ahabwe aka kayabo k'amafaranga. Dukomeze tubane mu makuru ya Anda TV twaguteguriye n'icyegeranyo utagomba gucikwa. Ndabifuriza gukomeza kugubwa neza ndetse no kubona ibyiza byose mwifuza. Imibonano mpuzabitsina nicyo gikorwa kimaze imyaka myinshi cyane gikorwa kurusha ibindi bikorwa byo ku isi. Ariko uburyo gikorwamo bukaba butandukanye bitewe n'igihugu runaka, nk'uko ikigano cya BBC cyitwa Crossing Continent dukesha inkuru kibitangaza. Gusa uyu munsi mutwemerere tugaruke ku bintu bitangaje ku mibonano mpuzabitsina mu bice bitandukanye by'isi. Mu bintu bitangaje ku mibonano mpuzabitsina rero mu bice bitandukanye by'isi, nuko Abagereki baza ku isonga y'abakora imibonano mpuzabitsina inshuro nyinshi. Ubushakashatsi bwakorewe ku isi yose n'uruganda Durex rukora udukingirizo bwerekanye ko Abagereki baza ku isonga mu kugira abaturage bakora imibonano mpuzabitsina inshuro nyinshi ku isi, naho Brazil ikabagwa mu ntege. Ubu bushakashatsi bwo muri 2014 rero bwakorewe ku bantu bagera hafi ku 30,000 bafite hejuru y'imyaka 16 y'amavuko mu bihugu 26 bitandukanye. Ubugereki nibwo bwaje ku isonga mu kugira abaturage bakora imibonano mpuzabitsina kenshi, aho impuzandengo y'imibonano mpuzabitsina ari inshuro zirenga 160 kuri buri muntu buri mwaka mu gihe ubwo bushakashatsi bwakorwaga. Nta mpamvu nyirizina yagaragajwe ituma Abagereki bakora imibonano mpuzabitsina cyane, ariko kandi ngo bishobora kuba biterwa n'imiterere y'ikirere cyaho. Gusa nanone amateka y'igihugu cy'Ubugereki nayo ashobora kuba bifitemo uruhare. Aho Abagereki bo hambere bari bazwi cyane kubera ukuntu bihanganiraga imibonano mpuzabitsina, bakaba abantu bavuga iki barimo ntambereka kandi bakaba abantu barumbukirwa mu kugerageza ibintu bishya. Ibihugu biza imbere ku isi mu gukora imibonano mpuzabitsina inshuro nyinshi rero birimo Ubugereki,
Brazil, Uburusiya, Ubutaliyani, Polonye, Malaysia, Ubusuwisi na Espanye ndetse na Mexique. Ikindi kintu gitangaje ku mibonano mpuzabitsina hirya no hino mu isi ni uko Uburusiya bufite umunsi wahariwe gusama gutera inda muri make gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Akarere kamwe ko mu Burusiya katangaje uburyo burimo ubwenge bwo gutuma abaturage bako bahagarika kugabanuka none ahubwo bakororoka. Guverineri w'intara ya Urinovski, iyi ni intara iri hafi rwose y'umurwa mukuru Moscow, yagenye itariki ya 12 y'ukwezi kwa 9 buri mwaka nk'umunsi wahariwe gusama. Ni umunsi w'ikiruhuko abashakanye baguma mu rugo bafite intego imwe gusa yo gukora imibonano mpuzabitsina umugore agasama. Abashakanye iyo bibarutse nyuma y'amezi 9 uhereye icyo gihe bahabwa impano zitandukanye zirimo ibyuma bifata amajwi n'amashusho, ibikonjesha ndetse n'ibyifashishwa mu kumesa. Ikindi kintu gitangaje ku gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina mu bice bitandukanye by'isi ni uko abasangwa butaka bo mu birwa bya Hawaii bita amazina ibice ndangagitsina by'imibiri yabo. Bijyanye n'umuco wabo rero, abaturage bo mu birwa bya Hawaii basingiza bakana amazina y'ibice ndangagitsina by'imibiri yabo, ariko ntibigarukiraho gusa. Habwa bibwami na rubanda rwa Giseseka bose bagiraga indirimbo yabo itaka umwanya ndangagitsina runaka. Gusa na none Dr. Milton Diamond uyakaba impuguke mu myitwarire mpuzabitsina y'abanyahwayi, mbere y'uko bagera kuri iyo ngingo avuga ukuntu indirimbo y'ibisingizo y'umwamikazi Lili Wokolan yabaga ivuga ko imyanya ndangagitsina yifata umurego ikongera ikajya hasi, kandi indirimbo yabivugaga mu buryo bwo kwikinira. Ikindi kintu gitangaje ku mibonano mpuzabitsina hirya no hino ku isi ni uko Abayapani bagabanyije gukora imibonano mpuzabitsina. Mu Buyapani umubare w'imbyaro uri kugabanuka cyane, si ibyo gusa kuko no gukoresha agakingirizo, ibinini byo kuboneza imbyaro ndetse n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye byose biri kugabanuka cyane. Ikigeranyo cyaherukaga cyahishuye ko umubare utarigeze kubaho mbere w'abashakanye basigaye babana badakora imibonano mpuzabitsina, aho kimwe cya gatatu cy'abagabo bavugaga ko baba bananiwe cyane ku buryo batashoboraga gukora imibonano mpuzabitsina, ndetse kimwe cya kane cy'abagore bavugaga ko imibonano mpuzabitsina ibangamye. Ikindi kigeranyo kibanze ku bantu bari bari mu kigero kiri hagati y'imyaka 18 kugera kuri 34 y'amavuko cyasanze umubare w'amasugi n'imanzi wariyongereye cyane mu myaka 10 yari ishize, aho abagera kuri 45% bavuze ko batarigera bakora imibonano mpuzabitsina na rimwe. Ikindi kintu gitangaje ni uko mu gihugu cya Autriche abagore bahabo babengutse impano y'imbuto za pome zifite umwuka nk'uwo mu bucakwaha. Mu byaro byo muri Autriche abagore bafite umuco wo kujya kubyina bafite ibice by'imbuto za pome mu bucakwaha bwabo. Nyuma yo gucisha amaso mu bagabo baraho rero, umugore ahitamo uwo yabengutse akamuha agace ka rwa rubuto rwa pome rufite umwuka w'ibyuya. Niba umugabo nawe amubengutse rero ahita ashunaho nta gushidikanya n'impumuro itari nziza kuri urwo rubuto. Ikindi kintu gitangaje mu cyaro cya Mihina ko muri Brazil abagabo batereta abagore bifashishije amafi. Mu cyaro cya Mihina ko rwagati muri Brazil rero abagore babonye uburyo bworoshye bwo guhitamo uwo bazabana mu bagabo benshi baba babatereta. Abagabo baba bari guhanganira urukundo rw'umugore bamuzanira impano y'ifi. Noneho umugabo buri gihe uzanye impano y'amafi menshi rero ni we wegukana cyangwa se ni utsindira iyo nkumi. Ikindi kintu gitangaje ku mibonano mpuzabitsina hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi ni uko abagore bo muri Korea y'Epfo batagishaka kubyara. Mu buryo bw'impuzandengo rero, umugore wo muri Korea y'Epfo mu buzima bw'aba yitezwe kubyara umwana umwe n'ibice bitanu, ariko iki gihugu gikeneye uburumbuke buri ku kigero cya kabiri n'igice kimwe kuri buri mugore kugira ngo abaturage bakomeze kubaho mu buryo budahindagurika. Mu kugerageza guhangana n'akaga k'ibura ry'abana rero, mu myaka irenga 10 ishize leta yashoye miliyari zibarirwa mu macumi z'amadolari mu bikorwa by'ubukangurambaga, ariko na n'ubu imbyaro ariko n'ubundi imbyaro zikomeje kugabanuka. Birashoboka ko ibiciro biri hejuru cyane by'amazu cyangwa se ikiguzi cyo kurera abana byaba ari byo biri inyuma y'aka kaga, ariko wenda impamvu ishoboka cyane ni umubare w'amasaha menshi abaturage bo muri Korea y'Epfo bamara mu kazi, kubera ko kandi abagore bagifatwa nk'abibanze mu kwita ku bana
Kubyara bivuze ko umubyeyi w'umugore abagiye kuhara akazi ke cyangwa se agahitamo gukora imirimo ibiri icyarimwe bigatuma abagore badashaka kubyara. Uyu munsi abantu benshi bakunda kwibaza uburyo imibonano mpuzabitsina ikozwe neza ibimeze, abandi bakavuga ko ari uburyo bwiza ikorwamo ikagenda neza nk'uko bivugwa n'abashakashatsi ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Gusa icyo twakubwira, iyo mugiye gukora iki gikorwa ku bwumvikane ndetse no ku rukundo mufitanye, bisaba kubanza gutegurana ndetse no kumva neza ko igikorwa mugiye gukora hari umunezero wanyu mwese, ku buryo buri umwe yumva ko ari ngombwa ko mutangira. Gusa icyo twakubwira, jya wirinda gukora imibonano mpuzabitsina ucecetse cyangwa se usa naho utishimye, ahubwo uramwenyura ukamwereka ko wishimye, ahubwo uramwenyura ukamwenyura iwo muri gukorana igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ndetse ukamubaza uko yumva bimeze. Tuzajya tugumya tugutegurira ibiganiro nk'ibi. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ikindi ugatera comment ku biganiro tugenda tukugezaho. Jya wandika ingingo wifuza ko twazaganiraho muri commentaire. Ndagushimiye, komeza ubone ibyiza byose wifuza kandi uhawe uronke.